imibanire ihamye mu muryango ni uburyo buhambaye bw'ubusabane imikoranire n'imyitwarire ikaragara mu buzima bw'abagize umuryango kuyobora iyi mibanire bishobora kuba ingora bahizi uko buri muntu mu muryango azana umwihariko we mu mitekerereze bunararibonye ndetse n'ibyo yiteze gusobanukirwa rero no gucunga neza iyi mibanire ni ingenzi kugira ngo habeho umubano mwiza kandi ubuzima bwo mu rugo bugende neza ndabasuje kandi bayikaze mu kiganiro Ruganze mukurikirana hano kuri M250 TV buri munsi no munsi wa none rero tugiye kurebera hamwe ku kamaro ko kuyobora imibanire mu muryango ibibazo bikunda kubaho ndetse n'uburyo bwiza bwo kubaka imibanire ikomeye ngiye bakusangirije kandi ugiye kubibagezaho ndi Muhire psychologist bayikaze Reka tubanze dusobanukirwe neza imibanire mu muryango. Hari inshingano n'uburyo bw'icyubahiro mu muryango. Muri buri muryango buri wese akenshi afite inshingano cyangwa se umwanya runaka yaba abizi cyangwa se atabizi. Izi nshingano zishobora guterwa n'uburyo umuntu yavutse imyitwarire ye cyangwa se nyine iby'umuryango umwitezeho. Kumva izi nshingano rero n'uburyo zishobora kugira ingaruka ku mikoranire ni ingenzi cyane kugira ngo habeho gukemura amakimbirane ndetse no gushyigikira ubwumvikane hagati yanyu nk'umuryango hari imiterere kandi y'itumanaho itumanaho rikora neza ryo shingiro ry'imibanire myiza mu muryango umuryango wose ugira uburyo bwihariye bwo kuvugana bushobora kuba bufasha cyane kumvikana cyangwa se nyine buteza amakimbirane kwemera ndetse no guhindura imikorere n'itumanaho bifasha guteza imbere umubano wose mu muryango hari ibyiyumvo n'umutuzo wo mu muryango burya ibihe by'ibyiyumvo mu muryango byerekana uko urugo rwifashe mu by'amarangamutima ndetse no kumenya uko biyumvanamo n'uburyo bigenga amarangamutima meza ashyigikira icyizere ndetse no kwizerana naho ibibi bitera amakimbirane n'intonganya kwibuka uburyo ibyiyumvo bigira ingaruka ku buzima bw'urugo bifasha mu kubaka umuryango ushyigikira abantu bose muri rusange reka noneho turebere hamwe ibibazo bikunda kugaragara mu mibanire y'umuryango hari itandukaniro mu byiciro by'ibikomere n'ibyiyumvo ku bagize umuryango abagize umuryango bo mu myaka itandukanye bafite ibitekerezo imyitwarire ndetse n'uburyo bwo kuvugana butandukanye iri tandukaniro rero rishobora guteza kutumvikana n'amakimbirane gusa gutandukanya ibi byiciro bisaba kwihangana kwiyumvanamo ndetse no kumva neza uburyo mugenzi wawe atekereza mbese ukishyira mu mwanya we hari urujijo kandi ku kwitabwaho hagati y'abavandimwe burya urujijo hagati y'abavandimwe ni ikibazo kigaragara cyane gishobora kubangamira ubwumvikane hagati yabo kurwanira kwitabwaho kubona ubushobozi cyangwa se nyine kwemerwa n'ababyeyi bishobora gutera amakimbirane hagati y'abavandimwe mu muryango kugira ngo rero iki kibazo gikemurwe bisaba kumenya impamvu z'ingenzi zibitera ndetse no gushyigikira umwuka mwiza wo kubahana n'uburyo bwa buri wese bwo kwihanganirana hari ibibazo kandi bishingiye ku byifuzo n'icyizere cy'ababyeyi ibyifuzo bikomeye cyangwa se nyine kutumvikana ku byifuzo by'ababyeyi bishobora guteza impungenge ndetse no kutumvikana mu muryango abana n'ingimbi bashobora kugorwa no kugerageza kubigeraho bigatuma rero bumva badafite ubushobozi cyangwa se nyine bakigomeka itumanaho rero rinyuranye n'intego zishingiye ku kuri ni ingenzi cyane mu kugabanya iki kibazo hari ibibazo kandi bishingiye ku miryango mishya ibizwi nka blended family imiryango isanzwe iyo ishyize hamwe n'indi ihura n'ibibazo byihariye kuko izana imico imigenzo ndetse n'imibanire itandukanye kwiyubakira icyizere ndetse no gushyiraho amahame mashya y'umuryango bisaba igihe kwihangana ndetse no gutanga umwanya ku biganiro bifunguye
Nimba rero hari uburyo habayeho guhuza imiryango bitewe n'impamvu runaka, uburyo buzabafasha kubana neza. Reka turebere hamwe noneho uburyo bwo gucunga imibanire mu muryango kugira ngo umubane neza. Hari itumanaho rinyuranye kandi rinyuze mu mucyo. Kigikira itumanaho rifunguye kandi rikwiye, aho buri wese mu muryango yumva ko afite uburenganzira bwo kuvuga kandi yubahwe. Inama z'abagize umuryango zishobora kuba umwanya mwiza wo kuganira ku bibazo, gusangira amarangamutima ndetse no guteganya ibikorwa by'urugo. Iyi migenzereze rero ituma buri wese yemererwa guhura n'ibibazo ndetse no kubishakira umuti mu buryo bwiza, kandi bigakemuka nta makimbirane n'amacyo abayeho. Imipaka buri gisobanutse ifasha kubungabunga icyubahiro ndetse no gukumira amakimbirane. Buri wese mu muryango agomba kumenya ndetse no kubaha uburenganzira bw'abandi, haba mu myifatire cyangwa se amarangamutima. Imipaka ituma buri wese yumva afite umutekano wo kugaragaza amarangamutima ye ndetse n'uko yiyumva nyine muri rusange, nta bwoba bwo gucibwa urubanza cyangwa se nyine guhabwa igihano ndetse no guhabwa akato cyangwa se gusekwa ndetse no kunengwa mu buryo butandukanye. Hariho kandi kwishyira mu mwanya wundi ndetse no kumva ibyiyumvo bye, ibizwi nka empathy. Empathy ni ubushobozi bwo kubasha gusobanukirwa ndetse no kumva ibyiyumvo by'undi muntu. Gushyira rero mu bikorwa empathy cyangwa se ubu buryo mu muryango bigira uruhare rukomeye cyane mu gushimangira umubano cyangwa se imibanire yisumbuyeho ndetse no kugabanya amakimbirane hagati y'abanyamuryango. Bisaba rero kumva ndetse no kugerageza kwishyira mu mwanya wundi kugira ngo wumve uburyo atekereza ndetse n'uburyo yitwara. Hariho kandi kubungabunga icyubahiro cy'abagize umuryango. Burya icyubahiro ni inkingi y'imibanire myiza mu muryango. Gusobanukirwa imitekerereze y'undi, kumwubaha ndetse no kwemera ubudasa bwa buri wese ni ingenzi cyane mu muryango. Kubaha umwihariko ndetse no kwakira imico itandukanye mu muryango bituma ubuzima bw'abagize umuryango burushaho kugenda neza. Hariho kandi guhozaho mu bikorwa bihuza umuryango. Gufata igihe cyo gukora ibintu bisanzwe nk'umuryango bituma haba ubwumvikane bwisumbuyeho. Ibikorwa bishimisha abantu bose nko gutembera hamwe, gukina imikino cyangwa se kugira imihango y'umuryango bituma buri wese yumva afite umutekano kandi yishimiwe ndetse ahabwa n'umwanya. Ibihe byiza rero bitanga amahirwe yo kugirana ibihe byiza n'ubundi ndetse no kuremera abandi inzira z'imbuto nziza. Hariho kandi kwifashisha abaganga igihe bibaye ngombwa. Hari igihe gucunga neza imibanire y'umuryango bisaba kwitabaza inararibonye, kuganira n'abajyanama mu by'abashakanye cyangwa se nyine ubuzima bwo mu mutwe cyangwa se nyine abahanga mu kuganiriza imiryango. Bitanga umwanya wo gukemura ibibazo bikomeye byananiranye, kunoza itumanaho ndetse no gukora neza mu mibanire. Kwaka rero ubufasha ni intambwe nziza, ntabwo ari ubugwari, ahubwo iyi ntambwe iganisha ku gushimangira umubano w'umuryango uhamye. Ndi guhangana ku musozo w'iki kiganiro. Kuyobora imibanire mu muryango bisaba igihe, kumva neza abandi ndetse no kwihangana kw'abagize umuryango bose. Iyo abantu basobanukiwe inzego z'ubuyobozi, itumanaho n'amarangamutima mu muryango, bibafasha cyane gukemura ibibazo by'itandukaniro ry'ibitekerezo n'imyitwarire. Uruhare rw'abavandimwe ndetse n'ibyifuzo by'ababyeyi. Gushyira mu bikorwa rero uburyo bwo gutumanaho neza, kugira empathy cyangwa se kwishyira mu mwanya w'undi nk'uko twabibonye, guhana icyubahiro ndetse no gufata umwanya nk'umuryango wo kugirana ibihe byiza, ni ingenzi cyane mu kunoza umubano w'umuryango. Igihe bikomeye kandi twabonye ko kwaka ubufasha bw'abafitiye ubushobozi nabyo bishobora gutanga umuti. Kuyobora neza imibanire mu muryango bivamo ubuzima burimo ituze, ubwumvikane ndetse n'urukundo, aho buri wese yumva yubashywe kandi ashimiwe ndetse nawe akishima. Ni ngombwa rero ngo ibi byose ubicemo kugira ngo utume umuryango wawe urushaho kumera neza. Waba uri umubyeyi cyangwa se umwana, ibi ngibi byose birakureba.
ikindi kiganiro ruganze nibo wagikunze kora like kora subscribe kandi nibo utarayikora kugira ngo ugikurikirane ibyo tubagezaho hano kuri M250 TV ndetse ugihita ubibona tukibishyiraho ni byiza kandi kudusangiza abandi kugira ngo nabo babimenye ndetse dukomeze no kwaguka hanyuma ufite igitekerezo inyunganizi cyangwa ikibazo ndetse yewe nibyo twazaganira ubutaha watwandikira muri comment ndabibutsa ko kandi twahuza n'inzobere mu by'ubuzima bw'umutwe ndetse n'imibanire ukeneye kugira uwo mufugana watwandikira cyangwa se ukaduhamagara unyuze kuri adresse tuba twatanze aho munsi njye wakusanyirije ibi ngibi kandi wabibagezagaho ndi Muhire psychologist nawe utamukindi kiganiro.